se umunsi mabuje zasanga barumuna be narabirukanye barumuna be baromongaye baragiye twera twashukanye ubwo azabyifata matera gusa nabirenze wa hari ikintu nibutse kinkoze ku mutima aho muzesi yibuka yuko naba naramwirengagije namwibagiwe uzi yuko namusezeranyije ko nzamuzana i Kigali none ukwezi kumwe umwaka imyaka 3 irashize ndi i Kigali naranamuvugisha basise ngo bameze afera reka mfate umwanzuro muhamagara kagoma yisha muzehe Alo, muraho neza papa. Yego makuru. Alo. Umva papa, ndi kugira ngo tuvugane, ndeba ukuntu kwa kabiri, bane munsi ku cyumweru umusibesho. Wazamuka ngakohereza itike ukaza kundeba mabuje agiye mu mahugurwa. Ngira ngo azaza umaze kumenyera Kigali kuburyo ushobora kwa kwisubira mu rugo cyangwa se tukakomeza tukabana. Ubwo uyu no mungu wanyunguye gute? Ubujye kujikira n'ahantu nabera no muri ubukene. Reba ko sasa. Dai bishimo by'Imana we. Imana irankunda sha. Ibyo byose undabi. Taye no wose ubwo sasa ngo yamu cyane ubongo busasa mungu wanjye we. Papas. Chochaka nichochi. Mane yaranyije zose. Ubuzima ari byinshi mu mubabaro ariko nshuti yanjye ntugasigare inyuma. Urukundo n'urwa mbere inshuti nazo ni ngombwa kuko turakenerana. Ando? Meze bite? Saa ko nahageze. Yes, inshuti nazo ni ngombwa kuko turakenerana muri byose gerageza nkore. Neze bon. Ndachamas. Ndachamuna Cyakora Imana yaramaye koko. Ubundi arukira ngo wagira ngo Imana ijya kukurema. Arayigishije inama aragira ati imamaguru meze gutya umutwe meze gutya noneho. Anyway, you're welcome. Merci beaucoup. Welcome. Ni mukombe cyane. Sha niriwe hano mu rugo nyine mutegereje. Ewa, ntabwo byoroshye. Sha. Ari mukombe. Fono no uzingewe. Byaganje neza. Ukumva zigwendaga no kunyica. Aka. Ari je nyine numva nagukumbe nkumva natenza mu rugo wanyu ngakureba. Azanyitware. Ubundi nibyo ndi gupanga baby. Vuba cyane aho kuraje. Shana ningo kumbe nyenza. Sorry, ewa. Ubundi umaze akanya nakubona. Ako wicaye. Ese bwa meze gute? Neza gusara n'igukumbuye. Bivugana nongewe. Ura niyo maze iminsi nakubona. Sonumva umutima wanjye utari hano.
ariko iyo mbonye umwana wanjye nikondeye numva nuje cyane aho kugira ngo nzabona ari biriya na rimwe rigwahangara bizagongera na twese ese kutuje ndeba mu maso gutya njya muri rembo twiza sawa ari umutuzo urakoze cyane nawe ntabwo ntabwo muke ubundi nawe ni umukobwa ubaho umeze nawe sinjya kumubwiza ukuri sibyo ntabwo mbeshya kuri ino si y'Imana sinjya nabona undi mukobwa umeze nawe ubundi iyo mubonye mba numva nkajya bavanga ngo Jacques na Rosa ngo Romeo na Juliette nyine abantu bajya bavanga ngo ni imikino ngo ni ibintu abantu bahimba ariko ngewe mbona bibaho kuko nanjye byambayeho hari nka marayika nibikiye iwanjye iyi ni Nyendesiri, iyi ni Nyendesiri, iyi ni Nyendesiri, Nyendesiri, iyi ni Nyendesiri, iyi ni Nyendesiri, iyi ni Nyendesiri, Nyendesiri. Mu buzima hari byinshi ibyishimo umubabaro ariko nshuti yanjye ntugasigare inyuma urukundo n'urwa mbere inshuti nazo ni ngombwa kuko turakenerana muri byose nzagerageza nkore kugeza ubwo nzagera kure amaso ntazasigara inyuma nzere ko nzagerayo ndagukunda cyane ushaka rero ko uva twabyereka ababyeyi sibyo nta kibazo nubwo ari byiza kurushaho ushaka ko tubyereka ababyeyi bikava mu nzira nyine nkajya mubona uri imbere yanjye nkaguhorana sibyo mu gitondo nkakureba mu maso nkakubona mu gituza cyanjye twaba turyamye nahindukira nkakubona numva ukuntu byaba bishimishije byaba bishimishije cyane ariko ntizaraga ari kera reka tubipange tubiga mu nzira kabisa sibyo tuzakita gute twaketana ni Chris nari ese reka barakobwa agakobwa Christella Christella mama ni gutekereza ibyo bihe sibyo gutekereza igihe tuzaba turi kumwe turi babiri kamena ibanga azaba nariye sibyo ntabwo ari kera gutekereza ntabwo ari kera tugiye kubikora vuba cyane sibyo tugiye kubikora vuba cyane kabisa koko niyo nakubona impande yanjye mba numva natuje ndashaka kujya mubona impande yanjye nkabyuka nkakureba gitondo mbere yuko ngiye ku kazi nkakureba siko bimeze nko kubona Imana shira urakoze cyane nanjye urabizi ko ntabwo yamukira ndagukunda cyane uruwo njye nifuza kuba ndi kumwe nawe muri saha buri segonda Mabusha amakuru nasani wawe kuzanye ajya fata n'iki gikapu Mabusha ese ko wihagaritse wawe vayo senye vayo vuba Mabusha reka nzi baguzwa n'undi uri kundeba gusa
Be, shaka zimwe yawe kumamagara. Ntacyo nawe bari kubisaba. Sorry, ntabwo cyari ngo. Shano ndubware bwije ariko ndakara. Haracyari kare ntabwo buri. Bwije. Aya. Haracyari. Gamutaha. Shaka. Yego. Haracyari cyane. Reba maze usanga ziragize. Samaya. Baby. Haracyari kare tu. Oya. Bwije. Bwije shaka. Ana abakecuru n'abasaza n'abakera. Ariko vuba baraje bakomete. Ahubwo anyway, undi besibyo. Kwamaze kunyemerera ko tugomba kubanza. Kaburo wanje nanjye ngabandi waraje. Oya. Ndihangane. Oya, ababyeyi banjye rego ntabura Ababyeyi se ababyeyi nta kibazo be nabunda. ndagukunda. Ndetse ko tutanyizera basi ngorara. Ntabwo narara rwose. Siko bekonje nyanje bejyandambiye basi mari nejoro gusa. Oya, ni igihe gito. Ni igihe gito kibura. Ihangane basi mari nejoro. Ijoro rimwe gusa. Nakira be Murangora nuko. Bebe ndagukunda. Ndabizi ko Serious. Ambabariye basi ko akundira gatekiri ijoro gusa. nase wambabare wowe ugategereza ko wabura. Rero utegereza kugeza ryari ko kwihangane be. Wategereza babibasha. Ntabwo nabasha umva. Sari igihe gishize n'igisigaye kinini n'ikindi. Musi ndikumvira ijoro cyape. Ntabwo byajya. Ihangane kijya. Bese umunda. Ndabikunda. Njya mu maso be. Nakunda. Mbaye ihangane bikora kijya. Love you too much. Well, it's a mere. Kijya. Ihangane. Kijya. Okay. Nazime. Ya, nta kibazo. Wow, mbega nicyo mukondera. Kandi Ntacyo nakwimanye ifite. Nice. Nanjye ndagukunda pe. Kandi ntacyo nazagukorera. Sibyo? Sawa. Asubundi ibyo byose byari barabiroze. Ko wirirwa ureba guswa nta kintu ufite gukora. Kumabuja paje uvuga nabi uyu munsi. Aho se nabura kuvuga nabi gute ko ari wowe wabineye. Ese mabuja baganye kwishire mu cyumba cye. Jyana mu cyumba se nyine iyo wowe ugomba kubijyana nta n'isoni bigurambaza. Nyende! Oui mabuja. Ariko se ubundi icyo gikapu uri kukiba igihe wanakoresheje mu cyumba ko wahezemo. Mabuja ndi kuza. Uri kuza surira uri kuza wuzuye iki nta n'isoni ngwino hano se vuba. Baby. Wakoze nyine kunyemerera ukaba ugiye kurara sibyo? Ya, ntacyo nakwimanye ifite. Gute? Ntacyo nakwimanye ifite. Nanjye niyo mpamvu ngukunda. Ubundi kuva nakubona sibyo? Simbona nyine byose byanjye. Bana n'undi mukobwa ubaho. Ese mbona abandi bakobwa bose ari babi cyane. Sigaye nibonera wowe gusa. Okay. Noneho imusigiye kunanira agaseke. Nkoresheje amakosa. Oya ntabwo ari amakosa. Nese uri uwanjye. Gusa reba mu rugo siko ndi bubare bunegereze siko ndi butahe. Bebe si uri uwanjye se Bambure ndabizi. Humura rero sibyo? Ntacyo ari burwaye. Kandi ndagukunda you know. Ya, no. Ntacyo nakora ku bwawe rero sibyo? Kandi Ndabizi. nakora buri kimwe cyose cyatuma wishima. Ndabizi. Niyo mpamvu rero uyu munsi ariko ufite amatsiko. Ndikumva byatinze. Byatinze. Meze nk'ugiye kujya mu ijuru napfuye. Ni mu kanya rero nubwo nyine twihuse. Twihuse gute? Twihuse cyane. Kora iki? Gutegereza. Iki? Right time. Reka nese ko urahari sibyo? Nanjye ndahari. Ndagukunda nawe urabona. Aho kureka teke utinze ibintu amatsiko nagisha. Ngwino se. Mabuja. Maze ngo mbwira ngewe ukuntu
fata barumuna banjye nkabaguha nkakohereza ariya mafaranga angana kuriya warangiza ukafata nawe ukabirukana mu rugo rwanjye. ase mabuja iki amezi yose umaze uje kunyituri nabi gusa koko njye se ari neza wangiriye mu mezi namaze hanze ikintu kizima wankoreye ni iki kimbwire ko mabuja narubona yuko urugo rusa neza imiryango yanjye nayo hari se byamarira iki nisi mabuja ko wavuze ngo ntabwo bashaka kubana nanjye bakavuga ngo barigendeye ni iki cyatumye badashaka kubana nawe nyine y'amafaranga bashaka kuyajya bonyine wese ubu njya kweza ari amafaranga mu byo navuze wumvishe mvuga nyenda n'amafaranga nohereje n'ayawe n'abamuna banjye ngo muzayasangire cyangwa nakubwiye ngo mwohereje amafaranga kuko mfite barumuna banjye bagiye kuza. mabuja reka no gusobanura ukuntu byose byagenze. Amafaranga mvuye kuyazana barambwiye amafaranga yose nyabaye ndabikora barangije bajya ku isoko baguramo amakariso bagura ibintu byinshi bigiye bitandukanye none icyambabazaga yuko buri munsi uko bavuye dushe mu gitondo saa sita bazana amakariso ngo ni imfure akumabuja kuko nukuza niba mfura amakariso koko nukuri pe bamfashe nawe nanjye bikabije cyane none ngezeho nanjye ndabasuzugura sinabitwaraho neza babona ngo ndi umwana mubi bahitamo kwigendera. byaraye bibaye so ntihanenda kuko gusa ndataha mu rugo mvuge aya nkwiye gufata umwanzuro ukwiye n'undi ndamukunda nawe arankunda ndaguma hano ntabwo ndi butahe. Sabe qual de ter cara? Algo sobre a tinta com yoga. Mezenez. Mezenez. Mas eu acho que ako ndahangayitse wakoze cyane hangayikishijwe n'iki se ntiwanenda koze amahirwe yawe nsanze naguteye inda nta kintu cyaba ari cyiza nkabyo sibyo twamurera sibyo nta kikazi yewe detuwari gusa uri muri meza pe nagushimiye wakoze cyane byari bikwiye ko biba wakoze cyane sinagushimiye pe cyane wakoze gushima koko ufite amatsiko tukumva reka tugira amatsiko y'igihe tuzaba turi kumwe twembi gusa nayo ifi ugiye kugenda nyine urabibwira ababyeyi sibyo wowe tuzabikora hari ikibazo watekereza nahita ngenda se wumva ababyeyi bari bumbaze ko naraye kugira ngo urashaka ikintu ubwira ndetse wari sibyo nta kibazo waretse nigumira hano urabirukana se wari wabazanye mbere yo kugira n'irindi jambo renzaho niba njyewe nta makariso mwungufure wenda nuko mbishaka sibyo nuko mfite intoki zanjye ariko amafaranga nguhemba ni ay'akazi tujya kumvikana akazi naravuga ngo niba amakariso uzaza kuyafura nese mabuja wowe ubikoze nabikora ariko se bariya se nanjye utandukaniye amafaranga nkorera nayo umuryango wanjye ntabwo nkora amafaranga ngo njye nzabe Bill Gates uri kumva nkora amafaranga ngo mbeho neza n'umuryango wanjye ubeho neza niba wishyura ngo ukore akazi ni akazi no gufura ni akazi ikariso se n'ijipo bitandukaniye byose si imyenda harya kuki tujya ku isoko tukagura imyenda tukagura n'ayo makariso
urumva ngo warafuze ngo nawe ngo bigeraho urabasuzugura harya warabahembaga kugira ngo basuzugure ariko mabuja ni ukuri kw'Imana pe kumva bari kubera yuko nubwa mbere mbona umuntu ubwira ati ikariso me wari iki se ko muzi wogosha uruhara wambona nazi utwo tuntu tw'utunyogosho wihaye babasuzugura basi iyo bari wowe ko kumemba amazina zo kuri wowe memba amafaranga ariko kubikora kuri yawe njata ariko mabuja ni ukuri pe bwira n'ikindi nyende naguteye impuhwe mabuja wambabariye ibintu wakoze ntabwo bibabarirwa nyende rwose njye ntabwo nabyumva aho uzi umuryango buri wese ari kumamagara ariko uri gute ngo barumuna bawe ngo umwe yagarutse muri Amerika undi sinzi ngo iyo yagiye ariko icyo kintu uri kucyumva mabuja oya uri kugishira mu mutwe ukacyumva mabuja ndakwinginze mu kubarire pe wanyinginga ntuteye impuhwe nanjye ubwanjye nazubwira kuko ibintu byonyine nahuye nabyo ku matelefone wenda reka ndeke kuvuga ngo sinari nahura nabo kuko sinzi aho bari usibye kuva ngo mwari muri Amerika ngo undi ntibaza yari ntabwo nzi aho bari baze ndi hano twavuye ku mubyeyi umwe uri kubyumva neza ni njye mukuru ni njye ugomba kubitaho baby you know love you too much still wowe genda ubwire ababyeyi babanzaza mbivuge sibyo sigaye gutwara se twibana nyine sibyo kandi bizagushimira sibyo ibyo bizagushimisha cyane nta kibazo nasohotse nkigumira hano kumana nta mpamvu reka ndagukunda sibyo subize love you too much so genda tubicishe mu buryo reka nyine guha ababyeyi impano sibyo tukabareka ikirori tukabashimisha nyine gushimira ababyeyi bamyaye umwana mwiza nawe mukunda urumva ewana ababyeyi banyine kubashimira byatanga gusa ntabwo twaziba hanyuma oya tugomba kubashimisha sibyo tugomba kubashimisha tukazibaha bakakuma ku mugaragaro abantu bose bakabibona reka ndagukunda ma sibyo ndagukunda cyane sibyo sibyo yo baby sibyo naribi ngiye kurakomeye kujya gukora ku muhanda hari akaripo nshaka gutanga bashaka kunjyanira ngo ugiye kuba witegura sibyo rero unafata breakfast then noneho ndaje ngo transport ubundi ngoreke star sibyo I love you too much umuhungu uri kumbwira ngo ntahe aya gutaha ntabwo biri abahungu b'ikigenda bazi ushobora gushingura ikirenge yinjiye mu undi so nabwira ko narahe aya ntanzura ndafashe ntabwo ndi butahe uzi n'ikindi kabikubwire neza ngeze aha inzira yakuzanye ntuyizi mabuja wambabariye ari nayo igusubizayo mabuja wambabariye nta kindi ndenza mabuja sumoreho mabuja wambabariye koko hanze vuba nta kintu ndenza mwana wa mama ihanganire ibikurushya bizashiraho ibintu tubona mabuja aransezereye kweri ifunguro ry'aha ngaha nari mbayeho neza pe ubuse n'undi abigenza gute nta mafaranga mfite ariko nakundi nyine none se ko nakuneye kubigenza byarangiye